Hello traders, uyu munsi tugiye kurebera hamwe isomo rya gatatu, ariko turagaruka kuri demand and supply, ari naryo somo rya nyuma tugiye kuvuga kuri supply and demand kugira ngo dukomezanye andi masomo muri rusange. Ni ukuvuga ngo iyi video irashyira akadomo kuri supply and demand. Umuntu twabashije gutangirana amasomo ya mbere namara kureba ino video kuva itangiye kugeza igeze ku musozo, ku bintu bijyanye na supply cyangwa se demand, arabari engineers, arabari genius kabisa ku bijyanye na supply and demand. So twagiye, ni ukuvuga ngo ahangaha tugiye kwibanda cyane kuri candlestick umuntu ashobora kwifashisha aca demand cyangwa se supply. So iri soko riri uptrend nk'uko tubibona, iri soko riri uptrend, dufite higher high tukagira na higher low tukagira higher high. Iki ni ikimenyetso kigaragaza ko isoko tugiye gushakamo amahirwe riri uptrend. Isoko rimeze uku nguku, rero twabonye yuko tubanza gushaka break of structure, hanyuma tukareba ko habayeho inefficiency, hanyuma tukareba ko iyo inefficiency ifite imbalance, hanyuma tukabona kuba twashaka supply cyangwa se demand. So reka turebe niba ibyo bintu iri soko ribifite before yuko dushaka demand yacu. Ahangaha dufite break of structure, aricyo kintu cya mbere tubanza kwitaho. Kuvuga ngo urabona ino higher high yabaye broken, iyi higher high yavuyemo, rero niyo twita break of structure. So tugiye kureba turebe ahantu inefficiency yatangiriye. Inefficiency yatangiriye hehe? Ni ukuvuga ngo inefficiency yatangiriye kuri no candlestick. Ahangaha ngira ngo turumvikana, turi kumwe. Inefficiency yatangiriye kuri no candlestick, ngira ngo murabibona. Ibi bya hano hasi byo ni efficient kuko nta imbalance bifite, ni ukuvuga ngo ni candlestick zazamutse nabi cyane zigenda zinyuranamo, amawiki yazo nyine arafatanye, ni efficient. Kandi twabonye ko muri efficient nta supply cyangwa se demand tuba tugomba gushakamo, kuvuga ngo guhera kuri no candlestick kumanuka, ibi byose twabonye ko ari efficiency. Efficiency rero iyo tuyifite muri market na demand cyangwa se supply tuba tugomba gushakamo, tuba tugomba kugendera kuri iryo soko. So inefficiency rero yatangiriye hehe? Inefficiency yatangiriye kuri no candlestick, hanyuma kugeza hariya hejuru niho hari inefficient. Ese iyo inefficiency dufite yaba ifite imbalance? Icyo nacyo tugomba guhita tukireba mu gihe tumaze kubona break of structure, tukabona na inefficiency. Inefficiency turayibonye, tugiye kureba niba iyo inefficiency ifite imbalance. Gusa byanga byakunda iyo wamaze gusobanukirwa inefficiency ndetse ugasobanukirwa na efficient, aho ubonye hari inefficiency icyo gihe haba hafite na imbalance. Ni ukuvuga ngo iyi ni imbalance. Ni ukuvuga ngo uyu mwanya urimo hano hagati, uyu nguyu niwo twita imbalance. Ubwo tubonye break of structure, tubonye inefficiency aho yatangiriye, ndetse tunabonye icyo bita imbalance. Imbalance ni uyu mwanya urimo hano hagati.
ngira ngo ahangaha turimo kugendana fresh. Abantu mwarebye video y'isomo rya kabiri, ntekereza yuko iyi ngiyi kuyireba byose biri izi, ndatekereza muri kubisobanukirwa. So tubonye imbalance, igikurikira tugiye gushaka demande yacu kubera ko isoko riri kuzamuka, kandi tugomba gutradingira mu cyerekezo isoko ririmo kugira ngo twirinde ibihombo bya hato na hato. So demande yacu ahangaha tuzahita tuyigira ino candlestick iyi ngiyi. Iyi yari iri muri efficient, ariko yamara kurangira hagahita habaho inefficient, si yateye ile ya break off strike. So ino candlestick yacu yaheraga mbere yuko inefficient si iza mu isoko, niyo tuhita twifashisha tukagira demande yacu cyangwa se supply, bitewe n'aho cyerekezo kiri kugana cy'isoko. Gusa hano kuko turi mu isoko riri kuzamuka, turashaka demand zone yacu dukoresheje iri ya candlestick. Ngira ngo hano birumvikanye, ngira ngo ahangaha birumvikanye. Reka turebere hamwe uko ku yindi structure naho biba byifashe. Ndashaka yuko usobanukirwa neza akantu, kandi niyo mpamvu ngerageza kugira ngo hatagira ikintu naruka. Hanyuma abantu twatangiranye video ya mbere n'iya kabiri, muraza gusoza iri somo mubashije kubyumva neza kurushaho, mwihangane kabisa muyirangize. Twagiye ku yindi structure, ingiyi tuyivuyeho, ndakeka yumvikanye. Indi structure hano dufite ni ukuvuga ngo dufite nanone isoko rizamuka. Dufite hano higher high, tukagira na higher low, tukagira higher high, tukagira higher low. Tugiye gushaka demand zone yacu kubera yuko isoko ririmo kuzamuka, kandi tugomba gutradingira mu cyerekezo isoko ririmo. Ahangaha nanone turabanza turebe ese habayeho break off strike. Yes, of course, break off strike yabayeho, yabereye hano. Kuvuga ngo iyi ni break off strike yabayeho, ese habayeho inefficient si, nicyo kintu duhita twibaza cya kabiri. Ya inefficient si nayo yabayeho, murabona yuko guhera kuri ino candlestick kuzamuka isoko ryazamukanye imbaraga kabisa, umuvuduko uri hejuru, rigahita rimena rigakora break off strike. Ngira ngo muri kubibona neza cyane. Ikindi kintu duhita twibaza, ese iyo inefficient si ifite imbalance? Yes, igomba kuba ifite imbalance kugira ngo yitwe inefficient si. Ubwo ngubwo ibaye idafite imbalance yaba ari efficient, icyo gihe nta na demand cyangwa se supply twakwirwa dushaka muri market. Ese imbalance irayifite? Yes, imbalance ngiyi hano. Imbalance ni ngiyi. Twabonye uko baca imbalance mu isoko. Ku bantu batabizi, mwareba video y'isomo rya kabiri kugira ngo turusheho kugendana fresh. Nta muntu nshaka yuko azajya mbaza ikibazo, kandi ikibazo ambajije twaramajije kukivugaho mu masomo yatambutse. Ndabasaba ko mwakurikira aya masomo mwitonze, kubera yuko mbaha n'igihe gihagije cyo kuyitaho mbere yuko dutangira andi masomo. Ahangaha iyi yari imbalance, murabona yuko n'isoko ryamaze kumanuka rikaza kuyikuramo. Alright, uno ryageze muri demand zone yacu. Mu gihe tumaze kubona break off strike, tukabona inefficient si, duhita tureba niba ifite imbalance. Imbalance nayo tubayibonye, uyu mwanya urimo hano hagati
ikindi duhita dushaka ni uguca demand cyangwa se supply. Ahangaha rero ho ntago tuzifashisha ino candlestick yatangiranye candlestick ya mbere ya inefficiency, ahubwo hano tuzifashisha ino candlestick yamanukaga, tuzayifashisha nka demand zone yacu. Ni ukuvuga ngo iyo habayeho pullback, ino pullback yabayeho hanyuma yamara kurangira hagahita haza inefficiency direct ako kanya, ni ukuvuga ngo icyo gihe tuzifashisha ino candlestick nka demand zone yacu. Iyi candlestick yose niyo tuzahita ducaho demand zone yacu. Kirango muri kubibona ahangaha, mu gihe isoko ryari riri muri pullback rigahita rikora inefficient, si uyu muvuduko uri hejuru rihita rigenda rikora break of structure, tuzifashisha ino candlestick yamanukaga na demand zone yacu. Ibi bintu muri kubyumva? Reka nizere yuko biri kumvikana pe. Kandi no ku muntu utabasha kubyumva, dufite WhatsApp group yacu, aya masomo niho anyura, hanyuma utabyumvise akaza kubarizamo ibibazo. Gusa ibibazo biba ari bikeya bitewe n'uko amasomo mba nagerageje kuyasobanura mu buryo bwumvikana. Ni ukuvuga ngo ino candlestick yamanukaga hano niho tuzahita twifashisha duca supply cyangwa se demand, ariko kubera ko iri soko riri kuzamuka, ahangaha tuyiciye twifashisha dushaka kugira ngo tubone demand zone yacu. Ni ukuvuga ngo hano ni uguhita umuntu ashaka confirmation agahita azamukana n'isoko agatagetinga ziri ku igitizo hejuru. Ahangaha naho ndakeka tutagomba kuhatinda, reka twikomereze ku yindi structure ya gatatu. Structure ya gatatu yo isoko ririmo kumanuka, nk'uko mubibona dufite lower high, dufite lower high, tukagira na low low, tukagira low high, tukagira low low. Ahangaha duhita tubona ko isoko riri kumanuka, ahangaha tugiye gushakamo supply zone yacu. Ni ukuvuga ngo nanone tureba ko habayeho break of structure, urabona yuko break of structure yarabaye, break of structure yarabaye. Ese dufite inefficiency nayo turayifite, yatangiriye kuri no candlestick imanuka. Ubungubu iyo tumaze kubona inefficiency, icyo gihe duhita tureba aho yatangiriye, hakaba ariho dushakira supply cyangwa se demand. Ariko ese mbere y'uko tushaka supply, iyi market iri kumanuka, reka tubanze turebe niba ino inefficiency ifite imbalance kugira ngo twemeze neza ko ari inefficiency. Ntabwo tugomba kugira akantu na gato twibeshyaho kugira ngo twirinde ibihombo bya hato na hato. Hano dufite icyo bita imbalance. Nababwiye ku bantu batazi guca imbalance muri market, iyo video twayikozeho ni isomo rya kabiri, mwabanza mukayireba hanyuma tugakomezanya tukareba iby'iri soko ibyari byo. Hano dufite imbalance. Iyo tumaze kubona imbalance, duhita dushaka supply cyangwa se demand.
ese supply ahangaha ari wowe wayica hehe? Ndabizi abenshi bona muhise muvuga ati imbalance wayica kuri no candlestick iyi ngiyi yazamukaga, ariko ibi ngibi ibi ntago ari byo. Iyi ntago yaba ari supply papi. Ni ukuvuga ngo hano supply ya nyayo uzahita ureba ahantu, ni ukuvuga ngo niba iriya candlestick yazamukaga imanuka mbere yuko ikora inefficient, si mu gihe itahise imanuka direkite, ahubwo ikabanza kuzamuka igasigayo week, ino week yino candlestick igasumba iyi yamanukaga. Icyo gihe ibi bintu uzabyitondere, ino nujya guca supply cyangwa se demand uzahita ukoresha ino week. Ni ukuvuga ngo ino week iba yabaye sorry, iriya candlestick yazamukaga iba yabaye mitigated by this week. Icyo gihe rero duhita dukoresha ino week nka demand zone yacu, sorry, supply zone yacu. Ahangaha tuzategereza yuko isoko rigaruka muri ino supply before yuko yongera kumanuka. Target yacu izahita iba hano iri bwongere gukorera break of strange. Ese iki kintu muracyumvise? Turaza kurebera hamwe muri market uko biba byifashe, ariko kuri video ya mbere ya supply and demand abantu benshi barambajije ati se kubera iki hari aho wakoreshaga week ushaka supply cyangwa se demand. Ndatekereza yuko iri somo ari iryanyu mwise musobanukirwa impamvu nayikoreshaga nuko hari aho byabaga bimeze uku nguku, nahita nkoresha week ya candlestick yateje kubaho iyo inefficiency akaba ariyo nkoresha. So icyo gihe rero nawe mu gihe uzabona isoko ryazamukaga gutya, hanyuma ino mu gihe uzabona iriya pullback yazamukaga aho candlestick yazamukaga yagarukiye, hanyuma candlestick imanuka ariyo yatangije inefficiency ndetse ikaba ifite week yarenze kuri ino candlestick yazamukaga, ni ukuvuga ngo icyo gihe week yacu ariyo yiyi izahita iba supply cyangwa se demand. Ni ukuvuga ngo iyi week izahita iba supply cyangwa se demand. Ndakeka birumvikanye neza cyane. Reka turebere hamwe muri market uko biba bimeze ko waca supply cyangwa se demand muri market. Ni ukuvuga ngo ahangaha ni muri chart, dufite break of structure. Ahangaha tukagira supply zone yacu. Ahangaha nanone dufite break of structure.
tukagira na surprise zone yacu. Murabona candlestick turi kwifashisha duca surprise zone. Hanga dufite break off structure na none. Surprise zone yacu. Aha nanone dufite break off structure. Hanyuma kubera yuko ino candlestick yabaye mitigated by this candle by this week, icyo gihe tuzakoresha ino week nka surprise zone yacu. Ngira ngo murabibona impamvu dukoresheje iriya wiki, nibyo nari ndi kubabwira, ni uko ino candlestick yazamukaga, inefficiency yaje mu isoko itangiriye kuri ino candlestick imanuka, ariko isiga wiki hejuru isumba ya candlestick twagomba gufatiraho nka surprise zone yacu. Ngira ngo murabyumvise, ibindi mugende mukore amabaga test mu machat yanyu, mwihe ama exercise murebe mwige guca supply and demand mugendeye kuri ibi ngibi tumaze kwiganga. So ino video niyo yanyuma yavugaga kuri supply and demand. Utaha tuzarebera hamwe andi masomo mashyashya, turebe ibyo ari byo. Ahangaha reka mbahe task hanyuma turebe niba ibyo tumaze kwiga mwabyumvise. Ni ukuvuga ngo guhera ahangaha kuzamuka kugera mugiye gushakamo demand zone, hanyuma ngiye kubaha umunota umwe wo gushakamo demand zone, hanyuma ndahita mbereka demand zone zanyazo ziri muri market, hanyuma tube dusoje tuzarebera hamwe andi masomo akurikira.
igihe cyageze kuvuga ngo anga dufite break of structure. Anga tukagira demand zone. Anga dufite na none break of structure. Noneho dufite break of structure. Tukagira demand zone. Aha nanone tukagira break of structure. Tukagira demand zone ariyo ino week. Guys, ndakeka abo twatangiranye ino video mubashije, hari ibyo mubashije kwigira muri rino somo. Hanyuma ku bijyanye na supply and demand, ubu ngubu turabisoje. Abantu twatangiranye aya masomo kuva ku rya mbere kugera ku rya gatatu, ndatekereza yuko nashidikanyije demand na supply, muri murayumva neza cyane. Reka dukomeze duhurire muri rindi somo rya kane.